Twese bene data dusangiye urugendo rujya mu ijuru, dusangiye gucungurwa n'amaraso ya Kristo Yesu, dusangiye ibyiringiro bimwe byo kuzabona umwami wacu Yesu Kristo agarutse ku bicu, natwe tukamusanganira. Dushimiye Imana nyir'umurimo yaduhamagaye ikatugirira icyizere cyo kutugabira uyu murimo, ikaba yongeye kuduha ubu buryo n'aka kanya ngo tuganire ijambo ryayo yashyize ku mutima. Dusenge. Imana Data wa twese uri mu ijuru, Imana yahozeho, iriho kandi izahoraho, Imana yabanje kandi izaheruka, itagira yibanjirije kandi itagira izayiheruka cyangwa izayikurikira, Imana ishoboye byose, itegeka byose bikayumvira. Turi imbere y'amaso yawe, turasenze ngo ubane natwe muri uyu mwanya wo kugaburira ijambo ryawe. Imbaraga z'umwuka watanze ngo zifashe abakozi bawe zinshoboze rwose, kandi bene data nabo bateze amatwi bakurikiye bumva ijambo ryawe, Mwuka wera basobanurire, bafashwe, bunguke ubwenge, bunguke kumenya. Ndagushimiye ko byumvise mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen, amen. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya mbere cy'Abami, igice cyaho cya 19. Igitabo cya mbere cy'Abami igice cya 19 umurongo wa 10, dusimbuke dusome n'uwa 14. Nawe aramusubiza ati, nagize ishyaka ryinshi ry'Uwiteka Imana Nyiringabo, kuko Abisirayeli bavuye mu isezerano ryawe bagasenya ibicaniro byawe, kandi bicishije abahanuzi bawe inkota. Ni jye jyenyine usigaye, nanjye baragenza ubugingo bwanjye ngo banyice. Umurongo wa 14 ararisubiza ati, nagize ishyaka ryinshi ry'Uwiteka Imana Nyiringabo, kuko Abisirayeli bavuye mu isezerano ryawe bagasenya ibicaniro byawe, kandi bicishije abahanuzi bawe inkota. Ni jye jyenyine usigaye, nanjye baragenza ubugingo bwanjye ngo banyice. Dusome irindi jambo ry'Imana mu Bacamanza igice cya 6. Abacamanza igice cya 6, turahera ku murongo wa 25 tugeze ku wa 32. Abacamanza igice cya 6 umurongo wa 25 tugeze ku wa 32. Gideyoni asenye ibicaniro bya Bali. Nuko ijoro ry'uwo munsi Uwiteka aramubwira ati, enda imfizi ya so ntoya, wende n'indi ya kabiri imaze imyaka 7, maze usandaze igicaniro so yubakiye Bali, uteme Ashera iri hafi yacyo, maze wubakire Uwiteka Imana yawe igicaniro ku kanunga kubatsweho igihome, ubyitondeye, kandi wende imfizi ya kabiri uyitambemo igitambo cyo koswa, ucyosheshe inkwi za Ashera uri buteme. Nuko Gideyoni ajyana abagabo 10 bo mu bagaragu be, abigenza nk'uko Uwiteka yamutegetse, ariko yabikoze nijoro, ntiyatinyutse kubikora ku manywa, kuko yatinyaga abo mu muryango wa se n'abatuye muri uwo mudugudu. Bukeye bwaho abo muri uwo mudugudu babyutse mu gitondo kare, basanga igicaniro cya Bayali gisandaye, na Ashera yari hafi yacyo yaguye, n'imfizi ya kabiri yatambwe hejuru y'igicaniro cyubatswe muri iryo joro. Barabazanya bati, ninde wakoze ibi? Barabibariza, bamenya ko ari Gideyoni mwene Yowasi wabikoze. Nuko abo muri uwo mudugudu babwira Yowasi bati, sohora umuhungu wawe apfe, kuko yasandaje igicaniro cya Bali agatema Ashera yari hafi yacyo. Yowasi asubiza abamuhagurukiye bose ati, murashaka kuburanira Bali cyangwa murashaka kumukiza? Ati, ushaka kumuburanira bamwice hakiri kare. Niba ari Imana yiburanire, kuko basandije igicaniro cyayo. Icyo cyatumye uwo munsi Yowasi yita Gideyoni Yerubali, avuga ati, Bayali ni muregi, kuko yasandaje igicaniro cyayo. Amen. Turasoma n'amagambo ari mu Byakozwe n'Intumwa. Aya magambo ndayavugiraho icyarimwe.
amagambo ari mu Byakozwe n'Intumwa igice cyaho cya 5 umurongo wa 34 kugeza ku wa 39. Ibyakozwe n'Intumwa 5 umurongo wa 34 kugeza 39. Cyangwa duhere ku wa 33. Babyumvise bazabirangwa n'uburakari bashaka kubica, ariko mu rukiko umufarisayo witwaga Gamaliyeli wari umwigisha amategeko wubahwa n'abantu bose arahaguruka ategeka ko baheza intumwa akanya gato, maze arababwira ati, yemwe bagabo b'Abisiraheli, nimwitonde mumenye uko mugirira aba bantu. Muzi ko mu minsi yashize Tewuda yahagurutse avuga yuko ari umuntu ukomeye, nuko abantu nka 400 baramukurikira. Bukeye yaricwa, abamwumviraga bose baratatana bahinduka ubusa. Hanyuma ye mu minsi yo kwandikwa haduka umunyagara witwaga Yuda, agomesha abantu benshi, baramukurikira, nawe aricwa, n'abamwumviraga bose baratatana. Kandi none ndababwira nti, muzibukira aba bantu mubareke, kuko iyi nama n'ibyo bakora niba bivuye ku bantu bizatsindwa, ariko niba bivuye ku Mana ntimuzabasha kubitsinda. Mwirinde mutazaboneka ko murwanya Imana. Amen, amen. Tugiye kuganira ku ijambo nahaye umutwe uvuga ngo, urimo urarwanira ishyaka nde? Cyangwa urarwana ishyaka ry'iki? Niyo magambo nshaka ko tuganira. Urimo urarwanirira ishyaka nde? Kandi urarwana ishyaka ry'iki? Inkuru za mbere dusomye mu gitabo cya mbere cy'Abami igice cya 19 ni iza Eliya. Eliya yagize ishyaka ryinshi ry'Imana, ababajwe n'ukuntu Abisiraheli baguye, bakareka Uwiteka, bagasenga ibicaniro by'Uwiteka, bakubakira ibigirwamana bakabiramya. Hari ku ngoma y'umwami witwa Ahabu. Noneho rero iryo shyaka yarwanye rimutera kuvugana na Ahabu amagambo akomeye, ayo muzi mwese. Ahagara imbere amubwira ati, uraho Ahabu, n'uburyo wagushije Abisiraheli bakagwa, bakareka Uwiteka. Ati, kuva uyu munsi mvuganye nawe nta mvura nta kime kizongera kugwa, bigiye kumara imyaka 3 n'amezi 6, hazava izuba ryinshi rikomeye. Ndabivuze ndi umukozi w'Imana. Eliya ahita agenda, ibyahanuye birasohora rihuta cyane. Hava izuba kuko hacana amapfa. Imana imutungira ku kagezi bita Kidroni, arahaba. Aho kagezi karamutunga ngo kuko amapfa yabaye maremare karakama. Imana iramwimura imujyana Keriti, naho arahaba, naho arahava, haragenda. Agira ubwo ajya i Sarefati h'Abasidoni, atungwayo n'umupfakazi wamwakiriye, wa undi muzi yasanze ngo afite agafu ka nyuma na nyuma bari kurya, ngo we n'umwana we bakipfira. Iminsi yegereje ko iby'Imana yavuze bisohora, ko ya myaka 3 n'amezi 6 bigera birangira, akajya kubonana n'umwami Ahabu, ngo ahura n'umugaragu we wa Ahabu witwa Obadiya. Obadiya aramusubiza aravuga ati, uraho Eliya, uraho neza. Ariko ye, uzi ukuntu umwami aherutse amaze iminsi gushaka, ndetse aherutse gushyiraho abantu bo gushakira ngo nibakubona bazakubwire yuko gukeneye. Amapfa rwose yaramukaranze nawe, ku buryo arimo avuga ati, ubu wa muntu w'Imana nzamuvana he ngo tugire icyo tuvugana? Nibwo yari yazamutse yabwiye Obadiya ati, genda umubwire ko wambonye, hanyuma nyine nze tubonane. Obadiya ati, we ndatinya ko namubwira ngo nakubonye yakwereza bo kugushaka, bakakubura bagasanga umwuka wera yakujyanye, yakuvanye hano. Eliya ati, humura, ntabwo umwuka wera ari bunjyane,
abo yohereza bari bumbone, cyangwa nawe namanuka kunshaka arambona. Nuko nihuse cyane Eliya yarazamutse koko ahura n'umwami, abonana n'umwami, barahura. Bamaze guhura aramubwira ati ubu ugenda wegeranye abantu bateranye muhurire kuri Karumeli. Umusozi wa Karumeli urahari hariya muri Israheli, nawugezeho muhahurire, maze uyu munsi Imana nyamana iri bugaragare. Niba ari Imana yaremye ijuru n'isi iragaragara yerekane, niba kandi ari Bayali na Shera byose biri bugaragare. Ibigirwamana musenga byose ubwo uyu munsi Imana nyamana iri bugaragare. Baragenda bajya ku Kanunga barasenga, ni inkuru muzi. Habanza abo ngabo basenga ibyo bigirwamana, barikebagura, izuba ririnda rirenga, nta kintu gikozwe, yanze kubumva. Eliya arabashungera ati ngaho nimugire nanjye nsenge. Arasenga, umuriro uramanuka utwika igitambo kandi nta muntu ucanyemo. Imana nishimwe cyane. Maze uwo munsi yahuka babagaragu ba Bayali 450 n'abashera 400, bose bari 850, arabakindagura arabicara barangiza aho kuri uwo musozi wa Karumeli. Ahantu yabarohaga haracyahari n'ubu ngubu mu gikombe kiri munsi yaho, kuko uwo musozi urucuramye cyane. Nuko ibyo birangiye rero, umugore wa Ahabu ngo yumve inkuru z'ibyabaye, ngo avugira mu nzu amagambo y'iterabwoba. Baravuga ngo ararahiye ntabwo Eliya azamubanaho, ngo ubugingo bw'abo bantu yishe arabuhwanya n'ubwe, ngo kandi ararahiye ko izuba rijya kurenga ibyo yabirangije. Eliya rero aracogora mu mutima, aracogora, acika intege, aciwe intege n'ayo magambo uwo mugore avuze. Bene data, aho nshaka kubabwira, kunanirwa ni ikintu kibi cyane, gucogora ni ikintu kibi cyane. Gucogora ko mu mutima, biratangaje kubona umuntu wahangaye kuvugana n'umwami mu minsi yashize, mu myaka 3 n'igice ishize, akavugana nawe mu mbaraga nyinshi n'ubutware bwinshi, yabasha gucibwa intege agahagarika umutima n'amagambo avuzwe n'umugore. Uvugira mu nzu udafite ingabo, udafite ikindi kintu yakoresha, ariko ayo magambo amutera ubwoba. Icyo rero nicyo bita gucika intege. Nibwo yahunze rero, arirukanka ariko ashyira bugeri, arahunga rwose, aragenda aryama munsi y'igiti cy'umurotemu, agera ubwo yisabira gupfa. Ni inkuru muzi, niyo mpamvu wumva nzihutamo. Agera ubwo yisabira gupfa. Icyo giti cy'umurotemu yari aryamye munsi, gitonyanga intonyanga zica. Intonyanga z'icyo giti zirinjira zigapenetra, aho ziguye ziraharya, ni nka sidi, ziraharya zikinjira. Urumva rero aryamye munsi y'urupfu pe, rwari ruhari. Ariko Imana ntabwo biri twereka niba Imana yarahagaritse intonyanga gutonyanga cyangwa zaramuguye ariko ntizigire ibyo zikora. Aho rero yavuye amagambo akomeye, ijwi rirahamusanga rivugana nawe, ibikona byamugemuriraga, ingema arazangayaga kuryanga kunywa, kugeza ubwo ijwi ryavuze bwa nyuma riti byuka nyamara wihangane urye kandi unywe, ufite urugendo ruri imbere rugukomereye, rurakugeza ku musozi w'Imana Horebu, aho niho uzabwirirwa icyo ugomba gukora. Yemera kurya no kunywa, iyo ndagwa yigendera amajoro 40 n'iminsi 40, agera ku musozi w'Imana. Ageze ku musozi w'Imana i Horebu, nabwo ntiyawurira cyangwa ngo ujye munsi, ahubwo ajya munsi yawo mu buvumo bwari buhari, ngo yinjiramo. Ryajwi ryavuganiye nawe hahandi ku giti cy'umurotemu riragaruka. Yewe Eliya we, urakora iki aho ngaho? Nk'uko ryamubajije cyagiye munsi y'umurotemu, urakora icyaha. Ibisubizo yasubije haruguru hari munsi y'igiti cy'umurotemu, n'ibyo yasubije ageze Horebu mu buvumo, byombi ni bimwe, ni bivuga ngo nagize ishyaka ryinshi ry'Uwiteka Imana Nyiringabo. Kuko Abisirayeli bavuye mu isezerano ryayo,
basenga ibishushanyo ibicaniro byawe, bicisha abahanuzi bawe inkota, dore ninjye jyenyine usigaye nanjye barangenza, bagenza ubugingo bwanjye ngo banyice. Aya magambo yombi Eliya ntabwo arimo kuyavuga afite confidence. Aha munyumviriza bene data, ntabwo aya magambo yombi arayavugiye munsi y'igiti cy'umurutemu hariya aho Yezebeli, n'ayavugiye ahangaha i Horebu ku musozi w'Imana mu buvumo, ntabwo arimo kuyavuga ari confident, abyishimiye bimuteye imbaraga. Ahubwo arayavuga harimo icyo bita mu gifaransa regret. Nkawe akavuga ati nagize ishyaka ryinshi, ndahubuka mvuga ibintu biranasohora kandi ari imbyatuye ubutware, dore bingize ingaruka birankurikirana, reba abahanuzi bamaze kwicwa uko bangana, nanjye barangenza, ahari we niyo ntabivuga wenda mba ndamahoro. Ibyo bintu mubyumve bene data, niyo mpamvu nahaye amagambo mu mutwe uvuga ngo urarwana ishyaka ryande kandi urarwana iry'iki. Niba ari iry'Imana ntucogore, niba ari iry'umuntu cyangwa iry'abantu mva uzacogora, ucogore n'imbere y'abantu ari byo. Yesu adufashe cyane. Ariko iry'Imana ryo ntabwo uzacogora kandi uzatabarwa. Aha rero niho Imana yamubwira iti ngaho subira ugende rero, usubire i Damasiko, inzira yose yakuzanye aba ariyo uboneza, nugerayo wimike Hazayeli, wimike Yehu mwene Nimoshi, wimike Elisa. Uzarokoka inkota ya Hazayeli, Yehu azamwica. Uzarokoka iya Yehu, Elisa azamwica. Kandi kuva uyu munsi wikuremo ikintu cyo kuvuga ko abantu bashize ari wowe usigaye wenyine. Ndacyifitiye 7,000 bitapfukamiye Bayali cyangwa bimusome. Ndacyafite 7,000 bitaguye, bigikijijwe, bihisha ahantu utazi. Bene data, hari igihe umuntu arwana ishyaka ryinshi ry'Imana, akagera hakamera nk'aho yiyize ko ari gukora wenyine. Ibi bintu ni bibi. Jya umenya ngo hari n'abandi. Korera Imana uciye bugufi, umenye ngo ibyo ngibyo ukora Imana yabikoresha n'abandi. Yesu adufashe cyane. Amagambo twasomye nubwo tutayarangije inkuru za Eliya zose, ariko bitwereka yuko amaze kugenda agasubira i Damasiko akimika ba bantu bose uko ari 3, Imana yaramuhagurukije, imuhagurutsa i Gilugari, imunyuza i Beteli, imugeza i Yeriko, Yeriko bagera kuri Yorodani, azamurwa n'amagare y'imiriro. Haleluya! Ataha neza muri serwakira, ataha nk'umukozi w'Imana. Yemwe inshuti zanjye muteze amatwi, uwari ugiye kuba umugwagasi abitewe no kwicuza no kubabazwa n'ishyaka ryinshi yarwanye, wari ugiye kugwa ku gasi abitewe n'ubwihebe no gucogozwa n'intambara, amagufwa ye kazumira ku musozi, inyamaswa zikarya ibyo zishaka, ibyo mu nda n'ibyo ku mibiri. Ariko aho agereye ku musozi w'Uwiteka i Horebu, Imana ikamuha amabwiriza mashya, ikamusubizamo imbaraga. Dore nguyu azamuwe n'igare, haleluya, n'amafarashi amwesikotinze, kandi agiye asize umukozi wo kumusimbura, ari we Elisa. Ubundi kirazira ku mukozi wese mwiza wakoreye Imana neza, kirazira kwavaho adasize wo kumusimbura. Ni bibi, ndetse ni itegeko ko umuntu wese w'umuyobozi mwiza akora byose anateganya
uzamusimbura, anamureba, anamutoranya, amwigaho, amugenzura. Eliya rero burya yarimo ameze nk'usezera ku Mana cyangwa araga, ariko nta muntu asigiye umurimo, wose yarawusigiye ndi. Yesu adufashe cyane, nuko ataha neza nk'umukozi w'Imana, ntiyagwa ku gasi. Uyu munsi wa none tumuririmba mu ndirimbo, turamuvuga, turamubona mu byanditswe ko ari mu bantu bazamuwe badapfuye. Izina ry'Imana nirishimwe cyane. Inkuru twasomye mu Bacamanza igice cya 6 yatweretse Gideyoni mwene Yerubali, Gideyoni mwene Yowasi, mumbabarire, niwe wagize ishyaka ryinshi ry'Imana maze asenya ingoro z'ibyigwamana bya Bali basekuruza bubatse, na se yubatse, maze yubaka igicaniro cy'Uwiteka, agitambira igitambo, nibura agarura icyubahiro cy'Imana mu Bisiraheli. Gideyoni mwene Yowasi yari umuhererezi mu rugo iwabo. Amateka atubwira ko yarwanya ishyaka rikomeye mu gihe cy'Abamidiyani. Nimumurebe mu rutoki asekura ingano azihisha Abafilisitiya. Nimumurebe ibibindi n'imuri n'amakondera barwanya Abamidiyani kandi barabanesha. Gideyoni uyu nguyu amaze gusenya ingoro z'ibyigwamana bya Shera n'ibya Bali, maze abaturage baramurakara, baramuhagurukira, baramuvuga, bamusabira ibihano, baramutoteza, bamucerereza kuri se umubyara. Ise rero abasubiza ijambo aryo nagambiriye kubabwira, arabwira ati ariko ko mbona musa n'abashaka kuburana Bayali. Muraburana, umuntu wese utangiye uvuga amagambo wese arimo aburanira Bayali, nkibivuga hakiri kare nabe yishwe, nawe wicwa. Mbibutse ko Yowasi uyu nguyu mu gusubiza gutya niwe wari warubatse ibyo bigirwamana byose umuhungu yashenye. Ku mutwe w'amagambo murabihabona. Bivuga ngo nawe yatsinzwe, nawe yacogora imbere ya Gideyoni, nawe yatsinzwe n'ibyo bintu yakoze, akeneye ko Imana nawe yamugarukaho. Ariko urusaku rwa rubanda rubaye rwinshi, aravuga ati reka mbabwire rero, niba mwumva mushaka kurwanira Bayali, ubikora wese abanze yicwe hakiri kare, kuko simbona impamvu muri kurwana Bayali. Bayali niba ari Imana, nizo ubwayo yirwanirire icyubahiro cyayo, nizi irarwanitse ngo iyo na Shera ngo yari yabyashije imyase yabyo, niyo batambishije igitambo cya ya mfizi imwe y'imyaka 7, imaze imyaka 7 ivutse. Imyase bivuga ngo byari bibazanye. Ati ngaho rero niba ari Imana, mwirwanira ishyaka, niyirwanirire. Nshuti zanjye bene data, muri ino minsi hariho urusaku rwinshi mu bantu, mu mitima y'abantu harimo urusaku rwinshi. Abantu barwana ishyaka ry'umuntu runaka, yewe Imana bakamuvugira, bakamuburanira, bakamurwanirira, ugasanga abantu bagiye guhangana, bakaba banabipfa, bikaba byanabaviramo urwangano, bakangana kandi bakundanaga, ngo nuko batumva kimwe ibyo barwanirira ishyaka cyangwa uwo barwanirira ishyaka. Reka mbabwire ukuri, nimusige yo kurwana ishyaka ry'umuntu, niba ari uw'Imana, niba ari Imana yamuhamagaye akaba ariyo yakoreraga, izamurwanirira nayo yirwanirire. Nimwirinde mutarwana ishyaka ry'abantu ry'umubiri, nimugaruke intekerezo ze kujya kure, mwe gusakuza cyane ngo mubipfe, mubitonganire. Niba ari Imana umuntu yakoreraga, izamurwanira kandi nayo yirwanirire. Ngo Yowasi akimara kuvuga gutyo,
bucya mu gitondo Gideyoni bamuhinduriye izina, niko Bibiliya yatweretse, ngo bamwise Yerubali, rivuga ngo ngaho Bayali ni murege. Niba izi kuvuga ikaba yamenya kwirwanaho, ngaho Bayali nigira ite? Ni murege. Kumurega nicyo iryo zina risobanura. Umwami adufashe cyane. Ngariya ku murongo wa 30, nuko abo muri uwo mudugudu babwira bose bati sohora umuhungu wawe apfe, kuko yasandaje igicaniro cya Bayali agitema Ashera iri hafi yacyo. Yowasi bose bati abamuhagurukiye bose ati murashaka kuburanira Bayali cyangwa murashaka kumukiza? Ati ushaka kumuburanira bamwice hakiri kare, niba ari Imana niyiburanire kuko basandaje igicaniro cyayo. Nicyo cyatumye uwo munsi Yowasi yita Gideyoni Yerubali, avuga ati bisobanura ngo Bali ni murege kuko yasandaje igicaniro cyayo. Burindi jambo Bayali niba ibasha kuvuga niyivugire, nibasha kuvuga niyiburanire, nibasha kurwana niyirwanire. Message mbafitiye ni mureke Imana irwanire umurimo wayo, niba yarwana koko ikarwana umurimo wayo cyangwa ikarwana ku bakozi bayo, kuko mushobora kuzashiduka musanga ahubwo ari Uwiteka Imana wakoze ibyo yagombaga gukora, abikoresha aho yagombaga kubikoresha, kuko hari ibyo yagaye, hari ibyo yanga, hari ibyo arwanya. Ngaho rero nimuyireke Imana, uri mu ruhande rwayo izamurwanirira, izamure. Tureze kuri izi nkuru dusanze mu Byakozwe n'Intumwa igice cya 5 umurongo wa 34 kugeza ku 39. Izi nkuru ni iz'igihe Petero na Yohana bakizaga ikirema mu gice cyaho cya 4. Uzi ko babataye hagati, cyo bita kubata hagati, biriya twita mu Gifaransa être attrapé, kubata hagati, kubafata amateko, babata hagati. Barababaza ku murongo wa 7 w'igice cya 4 ngo ni imbaraga ki cyangwa ni muri izina byabateye gukora ibyo mwakoze? Petero arasubiza imbaraga izari zisobanura neza, maze avuga Yesu kweri. Aramuvuga wa wundi mwishe mukamubamba, aramuvuga ngo asoze kiriya gice cya 4 binjira mu cya 5. None hakomeza kubaho gutotezwa no kurenganywa kw'intumwa. Maze kuri iki gice cya 5 kuri uyu murongo wa 39 na 34, maze ngo bazabirangwa n'uburakari bumvise amagambo Petero avuze n'ay'intumwa zivuze zisobanura, bashaka kubica. Hahaguruka umufarisayo witwaga Gamaliyeli. Aya magambo ya Gamaliyeli ni ngiye gusorezaho. Gamaliyeli avuga amagambo meza nshaka kubafashisha, nanjye yamfashije. Twibukiranye ko Gamaliyeli ngo yari umwigisha w'amategeko kandi wubahwa n'abantu bose. Ahaguruka mu rukiko hagati ategeka ko baheza intumwa akanya gato. Guheza nko guheza abantu baregwaga, nko guheza abantu bari mu rubanza baje kuburana, bakabaheza bose. Urukiko rukajya mu cyo twita umwiherero muri terme juridique. Baheza intumwa akanya gato, maze ababwira aya magambo rero: yemwe bagabo b'Isiraheli, mwitonde mumenye uko mugira aba bantu. Aravuga ati murabizi ko mu minsi yashize Teuda yahagurutse avuga ko ari umuntu ukomeye, nuko abantu nka 400 baramukurikira. Bukeye yaricwa, abamwumviraga bose baratatana bahinduka ubusa, barabura icyo twita abayoboke. Igihe Teuda yaduka akitwa umuntu ukomeye, abantu bakamukurikira, yishwe, mwongeye kumva umuntu uvuga ko ari uwe. Nk'uko muri iyi minsi abantu usanga umuntu avuga ngo akavuga amazina ye ngo ngende uwo kwa runaka.
ndi uwo kwa poso runaka, kwa bishop runaka, ndi uwo kwa. Ikintu cy'abantu bazakireke. Wiba umuntu w'undi muntu, wiba umukristo w'undi muntu, umukristo wa Kristo, kuko Kristo niwe ukugenzura kuruta umushumba. Kristo aguhozaho ijisho, wanakumenya abantu bose batashye. Imana nishimwe cyane. 37. Hanyuma ye, mu minsi yo kwandikwa, haduka undi munyagalilaya witwaga Yuda, agomesha abantu benshi baramukurikira, nawe aricwa, n'abamwumviraga bose baratatana. Ubwo si babiri. Aha rero Gamaliyeli yanga kugira ikintu avuga kuri Yesu, niryo zina nterizanaho, ariko mu by'ukuri niwe yarashitse kuvuga. Aravuga ati rero, none ndababwira nti muzibukira aba bantu mubarekure, kuko iyi nama n'ibyo bakora nibiba bivuye ku bantu bizatsindwa, ariko nibiba bivuye ku Mana muzabasha kubatsinda. Mwirinde mutazaboneka ko murwanya Imana. Haleluya. Gamaliyeli aravuga ati Yuda yaradutse, arakomera ye, arakomera rwose, arakomera, ariko nk'uko n'abandi muri ino minsi bajya gucya bakaduka bagakomera. Abantu baramukurikira benshi, akubiswa akicwa, mwongeye kumva abantu be bavuga. Nyuma ye gato haduka uwitwa Yuda w'umunyagalilaya, akubiswa akicwa, mwongeye kumva abantu be bavugwa. Ntibatatanye bagashiraho. Aha rero ni nk'aho yakaze ati ejo bundi haduka ibya Yesu Kristo w'i Nazareti. Muzi inkoni yakubiswe, ni nk'aho ariko yakavuze buriya. Muzi ibyamubayeho, arapfa ku musaraba wumanitsweho, abambwa n'imisumari n'inkoni nyinshi umuriro wabaye inyama. Apfuye bajya kumusaba, baramushyingura mu muhamba mu mva. Ayo makuru yose murayafite. Nyuma y'iminsi 3 bati yazutse, impaka ziba ndende, ariko n'abasirikare bari bamurinze ubwabo bemeza ko yazutse. Abayoboke be, abakristo, abigishwa be ntibacika intege ngo badohoke rwose. Barakomeza bagara mu bintu bye, baramuhamya. Nimurebe namwe ukuntu batacitse intege, nk'abo kwa Yuda, nk'abo kwa Teuda. Banyarukirwa, mwitonde mumenye uko mugenza abantu. Ibi bintu niba ari iby'Imana ntawe uzabirwanya ngo abitsinde, ariko niba ari iby'abantu ubwabyo bizimara birangire. Nshuti za Kristo turimo kuganira, mwibuke ko ibyo bintu uyu munsi byo tugihagazemo uyu munsi, n'abatubanjije uko bagiye bakurikirana, tugasubira inyuma kuri iki gisekuru cy'abatubanjije. Ibi bintu bidacika intege, bitadohoka, bitananirwa, mu byitondere. Rero tuje mbabwira ngo ndatinya ko abantu barwana ishyaka ry'umuntu, bakarengera umuntu, bakamurwanaho. Nimwitonde dusenge, hanyuma tuzamenye niba ari Imana yamurwanyaga cyangwa niba ari umuntu wamurwanyije. Tutarwana ishyaka ry'abantu. Niyo mpamvu izi nyigisho ndazihaye umutwe uvuga ngo urarwana ishyaka ryande kandi urarwana ishyaka ry'iki. Imana ibampera umugisha, Imana ibagire neza bene data, muhagareze mu byanditswe byera, muhagareze mu byo mwizeye, ntimutembanwe n'umuraba, ntimutembanwe n'imiyaga, ntimuhuwe n'inkubi y'umuyaga iriho, mu izina rya Yesu Kristo, kuko inzu yubatswe ku rutare. Yesu yaravuze muri Matayo 7:24 ngo imiyaga irahuha, inkuba zigakubita, imivu igatemba, bikikubita kuri iyo nzu ariko ntigire ikiba. Niba warubatse ku muntu kakubayeho, niba warubatse ku mushumba wawe kakubayeho, mwibuke ko cya gihe Yesu avugana n'intumwa ye Yohana yatumye,
Yohana yazibwiye ati mugende mumbarize niba ari wari ukwiriye kuza cyangwa tugomba gutegereza undi. Yesu yaramusubije ngo impumyi zirahumuka, abarwayi barakira, abakene barabwirwa ubutumwa bwiza, kandi hahirwa ibyanjye bitazagusha. Ariko ahindukirira n'abo ngabo nabo arabaza ngo mwagiye mu butayu kureba iki? Ni urubingo ruhungabanywa n'umuyaga se? Ni umunsi wambaye ibyorohereye, abambaye ibintu byo kubaho mu ngo z'abami? Mwagiye kureba iki se? Ni umuhanuzi se? Uwo mwagiye kureba aruta umuhanuzi kure. Kandi mwibuke ko Yohana yavugaga ngo njyewe ndi ijwi, ariko inyuma yanjye hazaza undi. Ubwo rero Yesu ashaka kubabwira ati uwo mwagiye kureba niwe jye kandi araje. Kugeza ubu abantu bose bagiye kureba umushumba runaka, bakaba bari bagiye kureba uwo bitaga ngo ni dadi, uwo bitaga ngo ni mami, ugasanga umuntu mwise mama w'amahanga mu mwiseye. Bababwije ukuri, abo bantu bazananirwa, abo bantu bazacogora. Ariko abagiye kureba Kristo bakaba baramubonye ntacyo bazaba. Imana ibagirire neza cyane. Mana Data wa twese ndagushimiye, gushimiye ijambo ryawe wampaye, nanjye ndigabuye nk'uko wari impaye. Gira neza ubwoko bwawe bumvise aya magambo, bakomeze, kandi hatagira umuntu n'umwe ugaragara ko arwana ishyaka ry'umuntu n'iry'umubiri nk'uko abantu barwaniye Bayali. Ndakwinginze ngo abantu bamenye ko uri Imana ibereye maso umurimo wawe. Niba hari ibyo warwanyije cyangwa wanze, warabirwanyije nyine. Ninde wakurwanya se wundi? Ninde wagutinyuka? Ninde wagushobora se? Ndagusabye gufasha itorero ryawe, abera bakwikomezeho, mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu. Amen.